Afande. Ibiki ko mwumanga vuba bonsa? Afande, hari ikintu nshaka kukubwira. Wa mu mwanya? Kimbwira. Urabona uko umeze ibyubahiro byawe. Ntabwo numva ko ugenda utwaye kino gikapu byaba ari byiza. Bibaye byiza bareka tukareba tugishyira. Igikapu se ntabwo se kimbereye? Ntabwo kikubereye afande. Reba amanyenyeri ufite, reba ugenda utwaye igikapu, sari wakimanye nkakigutwaza cyangwa se ukareba ahantu tugishyira. Iki gikapu se ntabwo ari cyiza. Igikapu ntabwo kikubereye afande. Mbabarira ndakwinginze. Uzi ko ndi umurezi wawe. Njyewe ntacyo bintwaye kukigutwaza cyangwa tukareba ahantu tugishyira. Hari icyo bitwaye? Biragenda bitera gusa twakijyana mu rugo. Mu rugo ni kure afande, mu rugo ni kure cyane. Reka turebe aho tugisiga cyangwa se njyewe ngitware ngisubize mu rugo. Oya, mu rugo ni kure. Reba aho. Okay, afande reka nkubwire. Hari igitekerezo nungutse. Sibyo? Reka kino gikapu turebe ahantu tugisha. Ntacyo bitwaye ko twagisiga, niyo nta bintu byinshi birimo, kuba twagisiga ntacyo bitwaye. Ubu gishyira. Ishyira hano? Nta kibazo. Ikintu aha ngaha. Ndagaruka. Ariko kiragaragara wagisha cyane. Hano hantu ndizeye ko nta musare. Iranka yarakingiwe n'inzira. Imeze neza fresh. Ni uburenge gusa urwaye. Uburenge. N'ingweba. Imwe y'umukara y'umukara. Ubwo ni cyoze, iyo bita cyoze. Nuko. Aha. Ubwo rero ari amafaranga bambwiye twagenda nkarebamo nashima nkahita nyigura. Ntabwo urayigaye. Ariko se ntabwo ukunda agacupa? Ntabwo. Nakangase. Nabanza nkakaguha ariko ndakaguha tugiye kugerayo. Ngo ufite ubushya ariko bwiza kabisa. Ngereyo nirebe. Uhere ijisho. Se hari agatekerezo nagize. Buriya agira inkuru. Buriya nta kuntu naguha make andi nkazaba nyaguha. Muze. Ye mwa. Urabona ndi motari ngiye mba ndi mu kazi nazanjye nankuha buri kwezi make. Nibiwanzaniye rero. Turare ko tubigenza ntacyo. Reka manze n'ikirando, gake. Ze, imyara ndabiretse. Ndebera niba nta bantu batureba. Mbonye imari hano ikimwa. Mbonye imari muze. Ikimwa. Reka iby'umusaza reba hirya no hino ndebera. Nta. Amadorari we, amadorari muze. Turagabana. Ashaka kone. Turagabana. Umuntu amadorari. Amadorari muze. Serious? Kamwereke rero. Kamwereke. Ye mwa. Ndi umwana ariko kamubwira ingingo. Kamubwira ingingo muze. Mbwereke se iryo rya hano inyoni. Iyi mari mu hano twese ntabwo tuzi uko imeze. Reka tutundure turebe ko bimeze. Oya. Bwiza n'imvura igiye kugwa. Ko ari ingoma nyinshi waratse nawe nkirwarizaho. Yewe mwana waje wumva kandi sha mwana we nakataraza muzakazana. Mwaje mwumvira bakuru. Muze. Katuyagabane. Icyo nzi ni amadorari ari mu hano. Yewe ntago ndanganya nawe. Rwose mwariye byinshi, ihangane. Njyewe ntabwo ndanganya nawe kandi ndakwiyamye. Rwose wariye. Ese ubundi moto Reka nanjye nirware. Uri kurwanira ibikapu utazi n'ikirimo, moto yawe uzahwire. Moto harya Moto yawe barinze bayijana, waba uri kurwana neza zana hano. Nayisize ku maguru abiri, nayisize ku maguru abiri, irakomeye. Ahubwo reka tugabane, muze. Moto yawe bayijanye, waba uri kubwira bwe. Ariko se wibagiwe ko njye wakibonye mbere? Uyu musaza ko ari igitangaza. Ninde wakubwiye se ko ndi kugurisha? Tugabane. Sinagurishaga. Ngaba nkuhangahe no bag nyitware. Akiri no kasiki. Bwihorere. Akiri no kasiki yambara kuzuba. Musaza ra. Tujye dushaka ahantu tugishyira, turagaruka tukinyure tuvuye kunyereka ya. Cyose. Cyose byanjye wambwira. Imvura yacu. Imvura yakinyagira. Harya iyo nkambwira bifite amahembe ateze. Musaza ra. Tujye muze uri ingona. Tutagishasi n'imvura ikakinyagira, amasaha yo kuja mu kazi ndi kubona agana. Yageze, urantekereje rwose. Tubanze tujye kureba iriya nka. Uko nkunda burya. Amasaha yageze njye gutwara abagenzi. Mbese muze turagishyirayo muze. Mu giti tujya kukimanika mu giti. Uri nararibonye, uri nararibonye wa musaza. Umuvuta tanataho wagiteye. Atsinga gutwaza. Atsinga gutwaza. Harya igiti wambwiye ni iki? Ndacyakibu kugira ngo se turayishyiraho imari. Se ubundi wayindekeye? Shogoshe. Mu giti, mu giti. Shogoshe. Mari none twayibonye. Mu giti. Gahuritse. Udasura. Uyu musaza ni ishyano. Uze. Uri gitangaza kabisa. Kuna wancikira se n'ubundi. Ubwo aba ari imari natanurira nanjye. Kabikino ngo. Bayo, masaha yakuze, manuka zaramfasha inkweto. Rekura. Manuka ndagusama, ndagusama. Bayo. Simbuka. Sana kari igitangaza ra. Muzehe. Ha, uroko. Uruwa kera kabisa urakomeye. Ya. Kera twarabimenyaga mwa. Ubwo rero turagaruka. Reka tujye mu kazi, turaza kubikora nyuma ibi ngibi. Ntacyo kiraba. Ntacyo kiba? Wakubise rya sengesho usatagira icyo. Ntacyo kiraba. Kubita rya sengesho rya kera. Ugeza byose ababingu babyase. Kiragucya. Ajya. Zangaha twasize igikapu cyanjye. Ya ndayuka fande nahangaha ndumva arahanga kabisa. Ugishake? Ah. Inka yanjye. Ko ntacyo mbona se baho. Fande igikapu cyagiye. None ko ntacyo mbona cyagiye. Umva igikapu cyanjye gishaka. Igikapu cyawe twagisize hano fande. Umva. Uhemba menshi. Amaye nkatatu. Uhemba amafaranga menshi. None ko ntacyo ndi kubona fande, igikapu kiriya fande. Cyangwa twagibitse hano abajura barimo baratureba. Ugomba kumpa amafaranga yuzuye. Jewe igikapu nakibitse hano kandi ntabwo nubwo ntacyo ndi kubona ariko twakibitse hano turi kumwe. Gishake! Nta bintu byinshi. Cyakira igikapu cyanjye. Igikapu kiriya fande. Kwa nagishyize ari nk'aha nkaba ntacyo ndi kubona biragenda bite. Ndagukata. Reka nze njye kwihagarika. Ahantu hose ntakibuza fande. Ngikiriya. Urakibonye? Inka yanjye. Kiri he? Kiri he? Ngikiriya. Ndetse kiramanuka gute? Shaka ukuntu kimanura niwe afande amanyenyeri ufite utabashye kumanika iki gikapu wabora yakuye he? Ikosi wakoze ryawe ryarakumariye. Igihe cyo shizwe no kukurinda. Intambara yaze nkarwana ariko si gito imbaraga zo kumara kiriya gikapu. Uri njya yo nkuhemba saa y'ubusa. By the way, rangirwe iki? Uri ko twasize imari yacu. Ndahibuka da. Yenda tugiye kuyireba. Uyu munsi ni uw'umugisha. Muraba bose. Muraho. Aho. Ya mari twanyuzeho tugenda tukabona se. None se namwe kino gikapu namwe maragishaka. Iyi mari ni yacu. Twayizana twabanje kujyana ikintu cya kadahumeka. Mari yacu ariko twabuze ko twayegera. None se ubwo namwe hejuru hariya byatinze. None se ubwo namwe ubwo se mwebwe mwakurira muradwaka. Nimuvugane na Fande. Nimuvugane na Fande. Fande. Ese ni umusirikare. Ni umusirikare. Ntabwo mubibona. Ahubwo njyewe nabanje kujyana ikirani cya kintu kirinda inyoni. Afande tanga igisubizo. Ntabwo nari nzi ko ari imari. Mwaduhekera akase tukakimanura. Murare ukuntu njyewe nsobanutse. Fande ni umunyamafaranga muce amafaranga mu kimanure tubwire dushaka kuvanga. Murire mukimanurire. Kore tukimanura. Angahe muraduha angahe? Yawe mudufashe rwose mudufashe. Nta kibazo turi kubafata. Murire vuba. Waduhaye amafaranga urashaka iki? Gutiza Fande ku muhanda ni ikibazo ku murinzi. Uyu mugabo ayabazaniye ntagiyeyo ntawamunga. Urira nawe shankwana. Urira. Utunganira. Fande rishyira ngahe? Urire. Wakingamira. Gire courage. Imari yacu bayifashe. Vugana nabo Fande. Oh sha. Mene cyanje mukumbona muyiriye ego mwana. None batangiye kubicuruza. Fande yakushara ntabwo muzi ko turi kumwe na Fande. Ntabwo muzi ko ari mu Fande. Bisambo by'imyenda nini. Imineke yanjye kumuyiriye. Ibyo bisambo. Ako ntabwo muzi ko ari Afande w'amanyenyeri kweli. Ndakuzanye imbunda mbarasa. None igikapu turakibuze byose twere.